Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda Bakunze yaragenye ndabasuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspar hano muri zo radio inkingi Brussels mu Bubiligi turi kwa mbere ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa gatatu muri 2022 nkuko rero mu bimenyereye buri wa mbere tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri kugera ejo ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa gatatu nabatinde rero reka dutangire inkuru yavuzwe muri iki cyumweru n'urubanza rw'umunyamakuru witwa Natasha Poloni rero bakaba baramwagirizwaga ko yahakanye genocide yakorewe abatutsi akaba rero hari itegeko mu Faransa riyihanira nibyo tugiye kureba uko byagenze kuko ni kibazo cyavuzwe n'ibinyamakuru byinshi cyane iki kinyamakuru TV5 Monde iyi televiziyo nyine TV5 Monde ifite ikinyamakuru yaravuze ngo Natasha Poloni arimo arahakana ko atigeze ahakana genocide yo mu Rwanda iki ni ikinyamakuru cya TV5 Monde hanyuma hakaba ikingiki cya France 24 nacyo gisa naho cyafashe intero imwe kivuga ko Natasha arimo ahakana nyine ko avuga ko atigeze ahakana genocide mu Rwanda iyi ni France 24 ni ibinyamakuru byinshi by'Abafaransa byabivuzeho iyi ni Midi Libre nacyo ni ikinyamakuru cy'Abafaransa kiravuga ngo Natasha arimo aramucira urubanza kubera ko yashatse guhakana genocide yakorewe mu Rwanda uyu munyamakuru rero Natasha Poloni ni uyu nguyu ibinyamakuru byanditseho iyi ni journal West France nayo nyine yavuze ko Natasha Poloni arimo amucira urubanza kubera ko yashatse guhakana genocide yakorewe mu Rwanda hanyuma n'ibinyamakuru by'ababiri byayikigarutseho murabona nk'iyi ni RTL Info ni televiziyo y'ababirigi n'ikinyamakuru cy'ababirigi nacyo kiravuga ko Natasha Poloni ahakana ko atigeze ahakana genocide yo mu Rwanda mbere yaburanye ku itariki ya mbere n'itariki ya kabiri muri iki cyumweru ni ukuvuga kwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu niho yarimo ahatwa ibibazo mu rukiko correctionnelle urukiko nyine ruhana ibyaha rw'ipari mu Bufaransa ariko muri ibyo binyamakuru byose ikinyamakuru cyavuzemo inkuru itomoye ni iki kinyamakuru cyitwa African News na muri biriya binyamakuru byose mwabonye ko bisa naho inyito yari imwe iki kinyamakuru cyonyine nicyo gisa naho cyatomoye imizi n'imihamuro ya kiriya kibazo kuko kiravuga ngo France premier procès pour contestation du génocide nta nubwo ahangaha bavuga guhakana genocide bavuga contestation ni nka gahinyuza harimo ikintu cyo kujya impaka ntabwo contestation ntabwo ari guhakana ahangaha rero nyine niyo mpamvu ubona bashyizemo utubago ni ukuvuga ko ari cyo mu rubanza bavuze ni contestation ni ibintu rero byo kujya impaka uyu kujya impaka rero nibyo uyu mudamu yagirizwa urabona ko iki kinyamakuru cyashyizeho memorial y'agatwaro aha ni ku Kibuye iki kinyamakuru rero impamvu navuze ni cyatomuye iyi nkuru ni uko cyo kiravuga ko mu rubanza bavuze ko ari intambara hagati yo guhakana genocide n'ukuri n'amateka ese kuvuga kuriya ni uguhakana genocide cyangwa no gushaka kwerekana ko amateka ashobora kuvugwa ku bundi buryo none se Natasha Poloni bamuzizaga iki Natasha Poloni ngo yaravuze mu kinyamakuru mu kiganiro bakoze ku itariki ya 18 kwa gatatu 2018 kuri radio yitwa France Inter ngo yaravuze ati hagati iyo ati ibintu byabaye mu Rwanda ati sete ati yari affaire de salaud yaravuze ati ni abantu bombi b'imbihirimbiri bari mu ntambara bica abantu kuko ijambo salo ni umuhirimbiri yaravuze rero ati muri iriya ntambara yo mu Rwanda c'était des salo bombi bari des salo ni ukuvuga ko aravuga ati nta beza barimo nta n'ababi barimo ati bose c'était des salo ibyo rero ngo baravuze bati kugereranya abantu bapfaga bazira genocide ukabagereranya n'abandi babicaga bombi ukabita des salo bati ni icyaha gikomeye cyane nibyo rero bamureze urubanza nyine kuva mu 2018 ruranzika bakora nketi ubu rero niho yaragiye ejo bundi nyine kuwa kabiri no kuwa gatatu niho yari ari mu rubanza ubwo rubanza rero akaba yarushowemo na Ibuka n'indi miryango bafatanyije hari Ibuka hakaba na Mouvement contre le racisme pour l'amitié des peuples MRAP
ukuvuga umuryango urwanya ivanguramoko kandi uharanira ubucuti bw'abantu b'isi yose. Hanyuma rero ikindi ni Communauté Rwandaise de France, ni ukuvuga ko nacyo cyari kirimo. Ubwo rero ni abantu batatu rero nibo bamujyanye mu bucamanza. Uyu mudamu rero Poloni, Natasha Poloni, yaravuze ati kuvuga ko abantu ari esalo ko ari mihirimbiri. Ati navugaga abantu bari bashinzwe politiki mu Rwanda, ati nibaza kubwicanyi bwa FPR, ati ibyo rero ntabwo bivuga ko mpakana jenoside. Ati cyane cyane nabivugaga nshaka kwibaza impamvu Abafaransa nabo bakomeje gufunga amaso ku byaberaga mu Rwanda. Yiregura rero cyane cyane ibyo nshaka kubabwira, kubera ko ibyo bamurizi nabibabwiye, bamurizi nyine ko yashatse guhakana jenoside, abandi bakavuga bati ni contestation, ni ukuvuga kujya impaka, kuko bari bajya impaka kuri Radio France Internationale. Impamvu navuze ni ikinyamakuru cyarabitomoje, cyavuze ko abavoka, abantu baburanira uriya munyamakuru Natasha Poloni, bahamagaye Carla Del Ponte wahoze ategeka urukiko mpuzamahanga rwa Rushanga rwa TPIR, bamuhamagara bakoresheje visio conference. Yaravuze ati birantangaje kubona icyo kibazo mukizana mu bucamanza. Ati kuko iyo Natasha Poloni avuga ko nta bantu babi bari bahari cyangwa beza muri iriya ntambara, ati ibyo ngibyo nanjye ndabyemera. Uwo rero ni Carla Del Ponte, niko yavuze. Yaravuze kandi ati ntabwo habaye genocide de Tutsi gusa, ati birumvikana ko ari icyaha gikomeye cyane, atari ko habaye ibundi bwicanyi n'ibindi byaha byugarije inyoko muntu perpetré par les Tutsi. Aravuga ati ni ukuvuga ko n'ingabo zarwanaga ko aravuga ko zari z'Abatutsi, aravuga ati nazo zisha abantu. Uwo ni Carla Del Ponte. Hanyuma ngo bari batumije n'umugabo witwa Yohani Swinen n'ambasaderi w'Ababiligi wari mu Rwanda muri 1994, nawe ngo baramutumiye. Aravuga ati ikibazo cyo mu Rwanda ni ingorabahizi, ni complex. Ngo yaravuze ati iki kibazo cyo mu Rwanda ni complex, ati mu Rwanda habaye injustice contre injustice, habaye mbese ibintu byo kurenganya abantu nibyo byabayemo gusa. Ati nta bucamanza bwigeze bibamo. Aravuga ati biratangaza kubona tutajya twibaza ngo bacire imanza abantu bo muri FPR bakoze ibyaha. Aravuga ati atubwo abantu baravuga ko ari nka teori ya miroir, ya miroir ni ikirori, ibyirori bibiri birebana nyine muziko byerekana ishusho imwe. Aravuga rero ati ibyo bintu byose bigomba gushyirwa hanze. Murumva rero iki kibazo cya genocide yakorewe Abatutsi. Iyo umuntu avuze ko habaye n'ubwicanyi FPR yakoreye Abahutu, abantu bavuga ko umuntu aba bihakanye nkuko ababishyize ku ababiringanije. Ibyo rero uyu Poloni nibyo avuga ati ntabwo ari byo, n'abagabo abatangabuhamya be kandi mwumva ko ari abatangabuhamya boroshye. Ariko Carla Del Ponte yarabivuze, ariko cyane cyane Carla Del Ponte yabivuga nuko burya Carla Del Ponte bamwirukana, sinzi niba mukibyibuka, bamwirukanye kubera ko yari yatangiye gukora enquête ku bwicanyi bwa FPR Inkotanyi. Niho rero bavuze bati nave muri ruya rubanza. Icyo gihe rero bamwirukana muramwibuka nyine ko yaravuze ati tugomba gukorana enquête ku bwicanyi bwa FPR, ndetse barabitangira. Hari harimo abanketeri bashyize na bimwe hanze, ngira ngo nibyo yagezeho bimwe mwabonye ko ari byo. Uriya mwanditsi Judy Reva mu gitabo cye cyateje ingorane cyane ni uko yari yabonye amadosiye. Arusha rero iyo dosiye yitwa enquête spéciale, irahari ndetse irimo ibintu bikomeye cyane. Ni uko nyine bayizinzitse kubera cyane cyane abanyamerika bazanye umuntu wabo wari procureur wungirije Carla Del Ponte witwaga Richard Prosper, araza muca mu mizi avuga ko agiye gukora ishyano. Kuko murumva iyo uvuze ubwicanyi bwa FPR biragenda bikagira kuri bya bindi by'indege, kuko urumva abakoze anketi bahereye no kuri kiriya kibazo cy'indege. Icyo gihe rero babonaga ko biriya bintu byazukura amadosiye menshi, kuko buriya biriya bintu byo kumanura indege n'ukuntu bashyigikiye FPR ni kugeza ifashe ubutegetsi, ni ibintu birimo biriya bihugu byamatse ibihugu. Ibyo bihugu byamatse ibihugu rero ntabwo byashatse ko ibyo bintu bijya hanze. Carla Del Ponte icyo gihe bamwigijeyo iyi dosiye yo mu Rwanda barayimwaka, bamusigira dosiye yo muri Yugoslavia.
Clara Del Ponte rero ahitavamo yanditse n'igitabo gikomeye cyane kibivuga ndetse cyane cyane hari n'umu umudamu wajyaga ari porte parole wajyaga muvugira no kuvuga wagombaga kuvuga ibyo Clara Del Ponte akora no kuvuga porte parole nawe yanditse igitabo yitwa Florence Hartman yandika avuga ko abanyamerika ni bo batumye ibyo bintu bitagirwaho abashaka rero abantu bakunda gusoma bazashaka igitabo cy'uyu mudamu witwa Florence Hartman pesha timoni havuga ibintu byinshi ukunura urukiko rwagiyemo amanyanga kugeza igihe nyine TPR birekeye Florence Hartman arabisobanura by'intangarugero abakunda gusoma muzagishaka kuko aravuga ati Richard Prosper ni wabigiyemo byose aravuga ati Clara Del Ponte agitegeka bamuhaye umwungiriza witwa no kuri page 267 ati bamuhaye umunyamerika witwa Michael Johnson waje mu kwezi kwa 9 2002 none hageze arusha ngo aragenda aravuga ati enquête spéciale no kuvuga enquête za zashakaga ubwicanyi bwa FPR ati ni muzirike ati ariko ntiyabibwira Clara Del Ponte ati Clara Del Ponte yabibonye ko yabihagaritse mu kwezi kwa 12 ati noneho ahitabwira Johnson kwa ya irahe noneho Clara Del Ponte rero iyo dossier yo kugira ngo arebe ubwicanyi bwa FPR ayiha umunyamu Britannique umwongereza witwaga Max Moore noneho rero abantu bo mu Rwanda aravuga ngo resorte Rwanda ze savages of Clara Del Ponte ne se dira pas baravuga bati Clara Del Ponte turabona aturiho nakabando hanyuma bakavuga ko ngo reso tout le vers les puissances alliées américains et britanniques abanyakigali bamaze kubona Clara Del Ponte bariho nakabando ngo bagiye gutabaza abanyamerika n'abongereza nibwo rero Clara Del Ponte bamukubise inshuro baramwirukana icyo gihe nyine ngo haje la délégation était composée de général Gahima procureur général wo mu Rwanda Martin Ngoga wari officier de liaison muri PTPR na Richard Sezibera wari ambassadeur w'u Rwanda muri Nations Unies nibo rero iyo dossier bagiye gutabaza baravuga bati nyabuna murebe Clara Del Ponte arimo arakora za nketi zitagomba gukorwa abanyamerika rero baramwumva Richard Prosper ni wamukuyeho icyo gihe muri ko banumye uriya mugabo muri Gambia witwa Hassan Diallo Boubacar Diallo araza rero araza abwira muri iki gitabo arabivuga aragenda abwira Kagame ati humura ntacyo tuzagutwara zira nkete ngewe sinzazikurikirana kubera ko Clara Del Ponte bari bamaze kumwigizayo baragiye mu nama ishinga amategeko inama muri Assemblée Générale ya RONU baragenda nyine baravuga bati Clara Del Ponte ni mukure muri ya dossier afite akazi kenshi ni nafata akazi kamwe ariko nuko zira nkete yaramaze kuzikora ariko zarasohotse kuko hari abanketeri bose bakozemo bagiye babitangaza buhoro buhoro n'umukandi ziracyahari ntaho zagiye nababwiye ko mu gitabo cya Judy Revenge mbabwira ni byo yanditse nacyo mwazagishaka ni igitabo cy'umutumba ariko nacyo kiraboneka ari naha mu Bufaransa mu Bubiligi ndetse no muri za librairie zose zikirahari ni igitabo rero gikomeye umuntu yagombye gusoma kugira ngo yumve ibibazo byo mu Rwanda cyane cyane muri za annexes zacyo ashyiramo nyine ayo madosiye gifite za annexes nyinshi cyane kuva gifite amapaje igitabo gifite amapaje n'ikinini cyane gifite amapaje 478 ariko muri ayo paje 478 ashyiramo za annexes za z'ibyo zizo za enquête spéciale murumva kuva kuri page 307 kugera kuri page 459 murumva rero ko harimo hafi page ijana hafi hagati ijana na 200 zivuga ubwo bwicanyi bwa FPR ibintu rero yagiye sinzi umuntu wabimukopeje muri abo banketeri bakoze ku bwicanyi bwa FPR ni bitabo rero bibiri nababwiye nyine iki cya Florence Hartman n'iki ngiki cya Judy Riva ni bitabo by'abadamu babiri ku bantu bakunda ku amateka no gucukumbura bazajye kubishaka aha ngaha rero nibyo nababwiraga nyine ni ikibazo ibi bintu byo kujya kurega uriya mudamu Poloni byatumye iki kibazo cya genocide yakorewe mu Rwanda kigaruka
mu binyamakuru mubonye ibinyamakuru byose byacyanditse kandi n'icyo abantu babivugaho bituma kandi nanone Karara Del Ponte yongera kwemeza ko FPL yicanye ndetse na Suine ni wari mu Rwanda nawe arabyemeza ni ukuvuga rero ko iki kirego ntabwo cyagize akamaro kubera ko cyongeye gutuma iki kibazo cyongera kuvugwa kandi rero iko bigaragara ntabwo uru rubanza bashobora kutsinda kuko ntabwo ari ubwa mbere bari yabayibuka babarega abantu baba bashaka kugira ngo bacicikeshe abantu ariko ntabwo bizakunda kuko muribuka ko bigeze kurega Sharon Nana akababuranye akabatsinda bigeze kurega na uriya munyamakuru Pierre Payan nawe arabatsinda icyo gitabo rero cya Pierre Payan nawe yavugaga nyine ko FPL yicanye kitwa Noir Furieur Blanc Menteur muzagishake kuza murandasi kirahari umuntu ashobora kukigura ngibyo rero iby'i dosiye ya Natasha Poloni uko bigaragara nk'uko nababwiraga byerekana ko ruriya rubanza bari abamurizi basaza gutsinda kuko mbabwiye nyine uko ibyo byose byagiye biba kandi na parike yo mu Bufaransa usanga ivuga ko batabona ibyo bintu byo guhakana jenoside ko nta birimo kuko muri kinyamakuru Afrika News niko barangiza bavuga ko aux yeux du ministère public les propos de la chroniqueuse sont une reprise de mots maladroits qui font l'objet d'interprétations divergentes mais dans lesquels il n'y a aucun négationnisme. Le jugement sera rendu le 20 mai. Parike rero ubundi parike muziko ariyo irega ariko mu Faransa nibyo bita le juge d'instruction ashobora kurega. Le juge d'instruction rero yavuze ko ibyo bintu agomba kubiregera ariko parike yivuga ko nta kirego ibona kirimo. Niyo mpamvu no mu rubanza parike yongeye gusubiramo ko ibona ko ibyo Poloni yavuze wende yabivuze mu buryo butameze neza. Maladroit, des mots maladroits, amagambo maladroit, amagambo mbese atavugitse neza, ariko ko kandi byo yavuze ko biboneka ko abantu bose bafite icyo babivugaho buri muntu wese afite icyo abivugaho, ariko bemeza ko nta negationisme, nta guhakana genocide birimo kuko negationisme nicyo cyaha. Avuga rero aba baparike bavuga, ni ukuvuga ko uko bigaragara abajije nta kuntu batazakurikira iri arakizisho ya parike ni ukuvuga biriya parike yavuze indi nkuru yavuzwe muri cyumweru kirangiye twarangije ejo ku cyumweru niriya ntambara ya Rusiya na Ukraine nayo ikomeje kuvugwa ariko ikomeje kuvugwa kubera ko n'ibihugu bya Afurika byagezeho bikagiramo uruhare byagize mu uruhare rute ni kubera ko muri Loni bageze aho ikibazo bakizanamo ibihugu byose bya Loni biraterana byateranye kubera iki byateranye kubera ko ubundi inama ishinzwe amahoro ku isi niyo yiga biriya bibazo y'ibihugu byarwanye byaragiye rero biraterana ibihugu inama ishinzwe amahoro ku isi ubundi ibamo ibihugu bitanu bikomeye nibyo byayishinze Burusiya Ubushinwa Ubufaransa Ubwongereza ibyo bihugu rero bitanu bikomeye ku isi n'Abanyamerika ibyo bihugu rero bikomeye bitanu ku isi bifata ibindi icumi bikaba cumi na bitanu ariko ibyo bindi icumi biba ari ibihugu birimo igihe gitoya bikagenda bijyamo kugira ngo bize kureba uko bigenda nabyo babishyizemo nyuma ubundi Loni na karima k'abari abantu batanu bashinzwe amahoro ku isi nibo bavuga batera bakiyikiriza kandi ikibazo rero cya kiriya nama ishinzwe amahoro ku isi nuko iyo bashaka gufata umwanzuro igihugu kimwe iyo kibyanze umwanzuro uburiramo nuko rero byagenze bashaka gufata umwanzuro kuri Rusiya murumva ntabwo yari kwitega amabuye Rusiya yahise ivuga irabihakana ishyigirwa n'Abashinwa nabo barifata urumva rero ko byari bihagaze hanyuma rero biriya bihugu cumi na bitanu nabyo harimo ibyagiye byifata mbese bageze aho baravuga bati noneho ubwo twebwe uwo turi cumi na batanu twebwe batanu bakomeye n'ibihugu cumi tunaniranywe tukaba tudashoboye kugira ngo uyu mwanzuro ujye mu bikorwa kuko ngo hagombaga amajwi cumi na rimwe kuri cumi n'atanu noneho ngo birananirana baravuga bati noneho nimuze tubijyane mu nteko rusange ya Loni inteko rusange ya Loni rero bayitumije habamo abandi matora habayemo andi matora rero ndagira ngo mbereke uko byagenze inkuru yari amatora tuyibona no mu binyamakuru byo mu Rwanda mu kinyamakuru cyitwa The New Times cyo mu Rwanda nyine kiriya kibogamiye kuri leta ya FPR umuntu yanditswe na Alice Kagina ku itariki ya gatatu baravuga ko u Rwanda nyine icyo ruvuga kuri iriya ntambara ya Ukraine mu bantu batoye rero u Rwanda rurimo rwatoye nyine ko
Rusia irimo yendereza Ukraine urumva rero nkuko bigaragara hano muri inkuru ya TV5 ya TV5 baravuga nyine kuri iri atora ryabaye muri Loni bakerekana n'ibihugu byatowe berekana ko ku itariki ya kabiri ku wa gatatu ku itariki ya kabiri nyine ariho batoye rwose ku buryo busesuye umwanzuro ngo utegeka Rusia exige que la Russie cesse immédiatement de recourir à la force contre l'Ukraine ngo basabye Rusia ko bwahagarika iyo nkundura yo gushyiraho imbaraga muri Ukraine no kuvuga rero ko batoye umwanzuro uvuga ko batagomba Rusia bagomba guhagarika iriya ntambara bwagabye kuri Ukraine mu bantu batoye ariko ndagira ngo mbereke ikarita cyane cyane abanyafurika kugira ngo turebe ko ikibazo cya Ukraine intambara ya Ukraine n'Abarusiya ntabwo kivugwaho rumwe mu banyafurika iyo murebye no kuri ikarita twakuye muri Jeune Afrique murabona ko ibihugu bya Afrika ibi by'umukara Algeria Mali Senegal Sudani Centrafrica Sudani yepfo Uganda Tanzania Burundi Malawi Zimbabwe Madagascar Afrika yepfo Lesotho Namibia Angola aha hose humukara no kuvuga ko ni bihugu byanze byifashe byarifashe hari abavugaga bati iyi resolution murabona uko yitwa ngo exigeant que la Russie cesse immédiatement de recourir à la force baravuga bati hagati y'Urusiya na Ukraine ibyawe ntitwabimenya twebwe turifashe ibi bindi rero biri mu ibara ry'icyatsi ni ibyavuze ko Rusiya igomba guhagarika gutera Ukraine ubu no kuvuga ko ibi by'icyatsi byari bikiki Amerika na Otani abanyaburayi birimo rero za Mauritani Libya Niger Benin, Centrafrica, Rwanda, Congo, RDC, Zambia, na Botswana. Hanyuma rero iyo tubishyize muri iki gice cyo mu bihugu bigari, murabona ko murabona Rwanda aho ruri rwarabitoye, ruvuga ko nyine rwo rwemeye ko uriya mwanzuro washyirwa mu bikorwa, uvuga ko Ukraine itagomba gutera Urusiya. Na koko Burusiya butagomba gutera Ukraine ko ugomba kurekeraho ariko igihugu nka Uganda cyarifashe igihugu nka Tanzania cyarifashe hanyuma igihugu nk'u Burundi murakibona nacyo hano cyarifashe nababwiye ko hahose umukara n'ibihugu byifashe no kuvuga rero ko ibihugu bikikije u Rwanda uko ari bitatu byose byarifashe igihugu cya kitifashe ni Congo nabyo byerekana nyine byatwereka ko umubano u Rwanda n'ibindi na biriya bihugu bidukikije nawo nukongera ugashyirwaho umuntu akareba uko bimeze kuko ubundi yabari ari ibintu byumvikana muri Loni baba ambasaderi bari kuvuga bati nimureke muri kariya karere kacu turebe ko twashyigikira uyu mwanzuro cyangwa se tuwange kuko ni ukuvuga ko Burusiya niba Tanzania ivuga iti reka nifate ntabwo nzi iby'Urusiya na Ukraine cyangwa Abarundi cyangwa Abagande nuko bafite baravuga bati niyo Rusiya yaza kudufasha ntawamenya ni ukubagarira yose ni ukuvuga rero ko u Rwanda bya bindi nyine rwerekana aho rubogamiye ku Banyamerika kwifata ntabwo bivuga ko ibihugu bidashobora kubogama ku Banyamerika n'iki ariko ni bya biryo kuvuga biti harimo ibintu byinshi tutazi natwe bati aho kugira ngo dutandaraze reka tube twifashe n'ibyo nashakaga kubabwiraho kuri iki kibazo cya Ukraine n'u Rwanda n'ibyo nashakaga kubabwira kuri iki kibazo cya Ukraine n'Abarusiya indi nkuru yasohotse muri iki cyumweru ni uko Assemblée nationale ni ukuvuga inteko ishinga amategeko y'abadepite y'abafaransa ku itariki ya kabiri y'uku kwezi ni ukuvuga kuwa gatatu yatoye umwanzuro hari umwanzuro bashyikirijwe abadepite bashyikirije iriya nteko bavuga ko iriya rapport mapping iriya ivuga ubwicanyi bw'impunzi z'abahutu muri Congo igomba gushyirwa hanze ndetse hakajyaho n'urukiko mu badepite bayisinyira murababona ni abadepite hafi Frederic Dumas Jean Felix Akwa
Akwaviva, Emmanuel Antoine, Clémentine Autain, Annie Chapelier, Jean-Michel Clément, Jennifer de Temmerman, Jeannine Dubié, François Michel, Lambert Jean, Jean Lassalle, Karine Lebon, Jean-Paul Lecoq, Marion Lenne, Daniel Obongo, Bertrand Pancher, Dominique Potier, Michel Zoum-Keller, n'abadepite b'Abafaransa batanze raporo yabo babona ko bafashe igihe baravuga bati iriya raporo igomba gushyirwa mu bikorwa kuko irimo ubwicanyi ndengakamere butagomba guceceka. Aha ngaha rero murabona ko bavuga nyine ko Mukwege bamuhaye igihembo cya Prix Nobel cy'amahoro mu 2018 hanyuma y'iyi raporo kuva mu 2010 murumva myaka 12 igiye gushira iriya raporo barayishyize mu kabati. Iriya raporo kandi baravuga bati iriya raporo ifite ibintu byinshi yerekana kuko baravuga bati ngo les auteurs du rapport mapping ont suivi une méthode rigoureuse. Ils y décrivent 617 incidents de violence survenus sur le terrain, le territoire de la RDC entre mars 1993 et 2003. Baravuga bati iriya raporo ni raporo yo kwizerwa. Ivuga ubwicanyi bwabaye muri Congo amaseta 617 ahagiye habera ubwicanyi n'ibindi n'ubundi bunyamaswa kuva mu 1993 igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu kugera mu 2003. Ni ukuvuga rero ko yafashe hafi imyaka 10 muri kiriya gice cya Congo ubwicanyi bwose bwabayemo ibiva imuzi. Aha ngaha rero murabona ko aba badepite baravuga bati raporo igomba gushyirwa mu bikorwa kuko hagomba kujyaho urukiko. Twibuke ko iyi raporo nyine mu byo yabazaga hari harimo ko bashyiraho urukiko. Aba badepite rero barabisubiramo bakavuga bati ibyo bintu bigomba gukorwa mu maguru mashya kuko murabona ngo za recommandation bari bakoze icyo gihe harimo gushyiraho urukiko mpuzamahanga uzakorera muri RDC hanyuma urwo rukiko bagomba kurukora nk'uko bakorwa muri Sierra Leone kubera guhacira imanza Charles Taylor hanyuma bakavuga ko bagomba gukurikirana abantu bakurikije la compétence universelle ni ukuvuga ubushobozi bwambukiranya imipaka. Mbese ejo bundi narabwiye ni raporo mapping ntagatinze kazaza nta kuntu leta itazaza kuko murabona ko barimo bayihagurukira bashyizeho ingufu. Ejo bundi nakoranye ikiganiro na Valentin Akayesu watubwira muri ruriya rubanza Uganda yarezwemo na Congo ukuntu raporo mapping ariyo bashingiyeho kugira ngo bayice ibihano kandi bakavuga ko ari raporo ikomeye cyane yakozwe kurusha izindi zose irimo ibimenyetso simusiga byerekana abantu bose bagirijwe mu kwica abantu no guhohotera abantu hariya muri Congo. Biriya bintu rero ikindi batajya bavuga cyane ni uko bariya abantu bakoze iriya raporo mapping bafite n'amazina y'abantu bavuga bati aba nibo babikoze. Ayo mazina ariko yo ntiyatangajwe baracyayabitse bayagize ibanga bazayahishura ari uko nyine hemejwe icyakorwa no kuvuga hagiyeho ubucamanza. Ariko muri ayo malisiti murumva bariya bafandi bose barwanye muri Congo nta kuntu batarimo bariya Karake Karenzi bakabarebe n'abandi abo bose no muri ayo mazina nta kuntu bataba barimo. Niyo mpamvu mvuga ni agatinze kazaza niriya raporo mapping. Tugarutse kuri biriya bintu bya Ukraine n'Uburusiya ndagira ngo mbamenyeshe ko uriya mugabo General Muhoozi Kainerugaba uriya muhungu wa Museveni nawe asa naho yageze aho akabishyiramo isupu ye kuko igihe barimo batora nyine bavuga ko batagomba ku igihugu cye kikifata nababwiye ko kuba cyarifashe ntabwo bivuga ko cyemeranywa nabyo kuri byose ni kuvuga bati ntabwo tuzi ibintu birimo reka tuzamanze turebe. Kainerugaba rero yagize atya arandika we aravuga ngo njyewe rwose ngo mbona ngo abantu bose ngo batari abazungu aravuga ngo abangaba ngo non white abantu ngo batari abazungu bose ngo bagombye gushyigikira Uburusiya butera Ukraine akavuga ngo Putin is absolutely right akavuga ati Putin ibyo akora rwose nibyo hanyuma aravuga ati igihe Uburusiya bwazanye za misile
ukazishyira muri Cuba narababwiye ubushize mbasobanura ibya Ukraine icyo gihe ngo abantu b'abanyaburayi bose bateye hejuru bavuga ko ibyo bintu bitemewe icyo gihe ndetse na OTAN biriya bihugu nyine by'abanyaburayi na Amerika na Canada byasinye gutabarana bivuga ko Urusiya bugomba gukuraho ziriya ntwaro cyangwa hakaba intambara icyo gihe babikuyemo Ukraine Rugaba rero amaze kuvuga ko ibi bintu ariko bimeze ko Putin rwose ari umuntu w'umugabo bagomba gushyigikira Ministre w'ububanyi n'amahanga uyu nguyu Okello Oryem Okello Oryem yaraje avuga ko ibyo Muhoza avuga uriya General Muhoozi ntaho bihuriye na n'umurongo Ubugande bwafashe Ubugande yavuze ko bwifashe ko butagomba kwivanga mu bintu by'Abarusiya na Ukraine ariko iyo Muhoza avuga ati abantu bose babirabura batari abazungu bagombye gushyigikira Muhoza Putin akavuga ati Putin n'umugabo ni nko kuvuga ati ibyo yakoze rwose nibyo iki kinyamakuru rero Independent cyabivuze ku itariki ya gatatu ku itariki ya gatatu y'ukwezi kwa gatatu ariko hari n'ikindi kinyamakuru nacyo cyabivuze kitwa View Observer nacyo cyavuze ko iriya tweet ya Muhoozi nayo ari agahomamunwa urabona ko cyerekana Muhoozi hano arimo avuye muri helikopteri nabo rero baramwamagana bakavuga bati Oryem rwose ari Okello Oryem yavuze ko ibyo bintu bya Muhoozi ntaho bihuriye n'icyo leta y'Ubugande umurongo wayo yatanze nuko yifashe ntabwo yigeze ivuga ko Putin agomba kuba umugabo cyangwa ko Ukraine igomba kugira ikigira ni kwifata rero ntabwo bivuga ko ugomba kugeza umwe mu bantu bari muri kiriya kibazo ngibyo rero bya Kaine Rugaba ariko ahangaha dushobora no kuvuga ko rimwe na rimwe hari Kaine Rugaba ubundi ajya avuga ati Kagame n'umugabo ni mukuru wanjye ndetse ibitekerezo bye n'ibizima ariko urabona ko u Rwanda rwafashe umwanzuro rubwira ambasaderi bati mutora ushyigikire uriya mwanzuro abanyamerika batanze ngira ngo Kaine Rugaba hari ntabwo yabimenye niba koko avuga ko Kagame ari mukuru we yagombye kuvuga ati ibyo mukuru wanjye yakoze nibyo byo reka mushyigikire ariko harwo agomba kuba atarabimenye ntabwo rero byoroshye ibintu birimo bibera hariya muri kariya karere indi muri babaje ni dusoma mu kinyamakuru cyitwa intambwe news ni inkuru banditse ku itariki ya mbere kwa gatatu ivuga ko Rwanda muri gereza ya Rubavu abafungwa bakomeje kwicwa nk'amatungo iyi gereza ya Rubavu bakomeje kuyivuga ko harimo bicira abantu benshi cyane ndibuka uriya mu Rwanda shyaka wa FDI witwa Sylvestre Sibomana icyo gihe yagiye baramukubita benda kumwica bamukuye i Kigali bamujyana i Rubavu kubera ko i Rubavu ngo niho hari abantu batojwe gukubita abantu bakabica ngira ngo no mu biganiro amaze iminsi akora Victoire Ingabire yarabivuze avuga ko mu magereza amwe bakubise abantu bakabica yavuze umupadiri bakubise bakamwica avuga kandi ko biriya bintu byo gukubita abantu ntabwo ari abagoro ari abategekageza bakubita ngo hari abantu b'abanyururu baha utuntu tw'uruhenda abana bakavuga bati bakabigisha no kubakubita ndetse hari n'igihe ngo bashaka abasirikare bafandi ba demob bakabashyira mu muyuru ariko bakabaha akazi nk'ako bakajyamo bakamera nk'abakomiseri ngo baba bafite n'ingofero rwose nk'iy'abakomiseri iyo akubwiye ati ryama ngo ukubite ngo aragukubita kugeza upfuye nta muntu ubimubaza kubera nyine aba yaroherejwe kubera ibyo ngibyo ibyo bintu rero ni ibyo kwamaganwa iyi nkuru iravuga n'abantu bakubita abantu abo bagiye bavana mu miyove ngo bagiye bavana mu miyove za Kimironko abagororwa bose bashaka gukora iyicara ubuzo mbese ngo babajyana hariya ku Gisenyi murabona rero cyane cyane ngo bigitegeko niyo witwa Kayumba Innocent yari yarabamaze yarashyizeho abantu gukubita abantu mbese murumva ibintu byo mu Rwanda ni igitangaza ntaho kikera reka turangirize kuri iyi nkuru yuko ku itariki ya munani y'uku kwezi hazaba umunsi mukuru w'abategarugori umunsi mpuzamahanga w'abari n'abategarugori Louise Mushikiwabo rero utegeka Francophonie, secrétaire général de la francophonie, azatanga ikiganiro kuri Radio France Internationale, azatanga ikiganiro agiye uyu munyamakuru witwa Diarandiaye rero niwe bazavugana ku iterambere ry'abategarugori. Ariko mbibutse ko na hano mu Bubiligi ku itariki ya 19 y'ukwezi kwa gatatu, naho uyu munsi mukuru uzizihizwa
cyane cyane icyo gihe ubaza wizihizwa batanga igihembo kitiriwe igihembo cy'amahoro kitiriwe Victoire Ingabire. Icyo gihembo rero kikazatangwa n'umuryango mpuzamahanga uharanira demokarasi n'amahoro, uharanira amahoro na demokarasi, icyo bita RFDP, Réseau International des Femmes pour la Démocratie, pour la Paix, pour la Démocratie et la Paix. Ukuvuga umuryango mpuzamahanga uharanira demokarasi n'amahoro. Icyo gihembo rero gitangwa buri mwaka, ariko bagitanga bakurikije nyine ko muri kwezi kwa gatatu harimo umunsi mukuru mpuzamahanga w'abari n'abategarugori. Umunsi rero babonye kuko bagomba gushaka aho babikorera, haba hari abatumirwa benshi. Umunsi rero umwanya babonye ni ukuri 19 z'uku kwezi, niho hazaba uwo munsi mukuru, niho hazatangwa n'ibihembo kuri Victoire Ingabire, bikazahabwa rero abantu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Baracyari ibanga, ubwo tuzabamenye kuri uwo munsi. Ngaho rero mwirirwe, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard, ubwo naho kwa mbere utaha.